Yes, ndagusuhuje nanone ngo uhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Viri Frank nk'uko bisanzwe mbahaye ikaze kuri mwebwe mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru atari hivumbi noneho tugakomezanya nayo kugeza asojwe nizere ko muri tayari kugira ngo mbakubite ingingo z'ingenzi zigiye kuba zigize aya makuru noneho ubundi turushaho gukomezanya ndetse nababwiye n'ingenzi z'amakuru zigiye kuba yagize kanihute cyane yewe menye ibintu bitangiye gusa naho byaba bikomeranye igihugu cy'u Burusiya kugeza ubu ngubu basohoye itangazo ndetse banerekana n'ugomba kuzajya afasha abantu bose barimo gushaka barimo gushirwa mu gisirikare cy'u Burusiya ndetse hariho kubashiramo ku bushake bwabo ariko ubaye uri n'umuhungu ufite imyaka 18 urahuri imbura mukoro nta kazi ukora mu Burusi urafatwa rwose ugahita ukujyanwa mu gisirikare kandi nukuza kurwana mu gihugu cya Ukraine niyo makuru tubashije kwikurira ahantu ndetse arimo aragenda acicikana avugwa ko basubira ku ngabo z'Uburusiya ndetse n'igihugu cy'u Burusiya bavuga yuko bishoboka yuko ingabo zari zisanzwe zifite imbaraga yo kurwana muri Ukraine bigaragara ko bashobora kuba baracitse intege Uburusiya bukaba butarabitangaje reka nihute cyane mukanya nze ngaruke nyakuramburire fresh nguhaye ikaze wowe uherereye mu Rwanda ndetse ukaba ariho twumvira gatanu kuri gatanu ikaze ngwino tubane muri aya makuru atari hivumbi mbageze aca kuri Rwanda Paparazzi TV nta kiguzi nta ki nitwe ba mbere tukanikurikira ndetse niba udashaka kumva amakuru y'ibihuha cyangwa se amakuru y'amakabya nkuru yizire wibe kwigumanire hano kuri Rwanda Paparazzi TV niba uherereye hanze y'u Rwanda ukaba nawe ariho twumvira ndetse gatanu kuri gatanu nawe tuguhaye ikaze ngwino twibanire muri aya makuru yewe ntugire urwikekwe cyangwa ngo ugire kubitekerezamo kabiri niba wumva uri tayari nawe ngwino tuguhe ikaze ushobora kuba uri muri Congo Brazzaville cyangwa uri muri Ghana cyangwa uri muri Senegal ushobora no kuba uri muri Mozambique hano ndetse imaputo cyangwa ukaba uri hano muri Zambia tutibagiwe na Zimbabwe naho hose hose birashoboka cyane na Mozambique ushobora kuba rwose ariho twumvira uri umunyarwanda waragiye gupagasa ariko utajya ucikwa n'amakuru yacu nawe tuguhaye ikaze ngwino twibanire muri aya makuru atari hivumbi hanyuma mukanya ndaza kuza njya muri Afrika yo mu burasirazuba noneho nze guhita nkomereza no mu bindi bihugu byo muri Afrika mu yandi makuru rwose ntuje kure reka twihute cyane tujye mu Burusiya iyi diru imeze gute yateguwe gute ni nyuma gato y'ingabo z'Abarusiya zigiye zikubitirwa inshuro mu gihugu cya Ukraine ndetse bamwe babaga bari aho ngaho tubakubita amakuru y'ama episode badashaka kubyemera abafana bakajyaho bakabomborekana aho ngaho mu bitekerezo bavuga yuko ari ukubeshya ko ibyo bintu bidashobora kuba ku ngabo z'Abarusi ariko nyamara iryavuzwe ntirihera ni ukuvuga ngo ibi ngibi tugiye kuba tukubwira ni ibintu bifitiwe gihamya ndetse byasohokeye mu kinyamakuru Moscow ushobora gukubita yakajisho nawe ukabyibonera ahangaha ni mu mujyi witwa Rostov uyu mujyi witwa Rostov ni wa gatatu mu mijyi uburusiya bugize ahangaha niho hatangiriye umukwabo wo kugira ngo barebe ukuntu bashobora gufata abahungu bafite imyaka 18 ndetse n'ubishaka noneho nawe abashe yinjire muri gisirikare cy'uburusiya kugira ngo bamuzane muri Ukraine ariko umuntu bishaka ku giti cye bamushiriyeho amadolari 2500 kugira ngo yabe yakwemera kujya kurwana muri Ukraine utabishaka we kandi afite imbaraga uyu we rwose arajyanwa ku ngufu bitari kuvuga ngo hari baramushiriramo imiyaga hanyuma rero babandi mwirirwa hano mu bitekerezo mwigize ngo muri abafana b'Abarusiya ngo mukunda Uburusiya mukirirwa muvuga amagambo menshi
benshi mushiri wigorora bashibashiriyeho na madorari 2500 ndifuza kubona hatari baba ndifuza kubona hari uwiyandikishije akavuga ko yagiye gutanga umusada we ku Burusiya kubera ko ngo abukunda cyane nukuri nihagira ugenda nzamenya kuri umufana wuzuye ariko ibintu byo kujya umukirirwa mubomborekana hano mu makomenti muvuga ngo muri abafana b'Abarusiya muvuga ngo b'Abarusiya bazatsinda mugende mubatize imbaraga dore babashiriyeho n'amafaranga ibadorari 2500 ku bushake ubishaka asimbukire yagenda himosiko cyangwa yiyandikisha agenda agiye gutega gahanga bakakubita ndibaza ari guzamenya ko ukunda Uburusiya ndetse ukaba uri no mufana ngayo nguko ndizera ko mbakubisa gakuru kabaryohera cyane kugira ngo mubone nuko mwajya gukorera amafaranga munafana icyo gihugu cy'u Burusiya kugeza ubu rero niyo gahunda ihari majoro uyu ni majoro general yitwa Sergey Adasev uyu nguyu niwe ushinzwe kwakira ni ushinzwe gukora sensibilization kuri bano bantu bose bagomba kugenda bakajya mu Burusiya kujya gufatikanya n'ingabo zasigaye muri Ukraine ibi byose bikozwe ni nyuma yaho abasirikare benshi b'Abarusiya bagiye bakwepa intambara mu burasirazuba bwa Ukraine bakisubirirayo ndetse nigeze mbaha n'amakuru yandi yavugaga yuko hari 1500 cy'abasirikare cyanze kugaruka Burundi bagahita babakubita mu munyururu n'ubu kaba bafunzwe rero biragaragara ko Uburusiya bushobora kuba bugenda bwerekana abwerekana abasirikare babo cyangwa se n'abaturage bukagenda bubereka ko ibyo bari kurwanira muri Ukraine bamwe ntibabashe kuba babyumva bakaba ariyo mpamvu babashiriye haya amadolari 2500 ku muntu ubishaka kujya kurwana buri kwezi ariko umuhungu wese ufite imyaka 18 akaba adashaka kujya kurwana aha muri Ukraine kandi babona ko afite imbaraga byanze bikunze uyu nguyu baramufata ku ngufu bagahita bamupakira za modoka zabo ziba zanditseho Z bagahita bamwerekeza muri Ukraine ariko mbere na mbere ngo barajyanwa muri Crimea kuba ariho bagiye kubanza gukorerwa amafunzo noneho nyuma bakahava bari kwerekeza muri Ukraine kugira ngo bafate ikintu cyitwa imbunda noneho batangire barasane ndetse n'ingabo za Ukraine Major General Sergey Adasev Major General Sergey Adasev yavuze yuko ibi nibidakunda kugira ngo babone umubare w'abasirikare bakeneye ngo byanze bikunze bazahagarara hafi no ku masoko cyangwa mu nyubako zitandukanye zinjiramo abantu benshi bagende haba hariho umuntu uzajya ugenda abambega nk'abantu bazajya bagenda basansibiriza aba basore kugira ngo barebe ukuntu batanga imbaraga mu gisirikare noneho barebe uko bashobora kuba bajya kwifatikanya na bagenzi babo bari kurwana mu gihugu cya Ukraine ndetse yanavuze ko hariho mu bice bimwe by'imijyi itandukanye mu Burusiya bamaze gusansibiriza ndetse bikaba biri gukorwa n'abasirikare babifitiye ubumenyi ariko ngo bakunda kuba biyambariye imyenda isanzwe ngo aho ugenda ubasanga bari ku miryango y'amasoko ihuza abantu benshi noneho bakaguhamagara bakakubwira bakakongorera bakakubwira diru ihari waba ubishaka wandikirwa aya mafaranga kandi imbere yuko ujya kuza muri Ukraine uba wamaze gusinyirwa bamaze gusinya kontra mbega ko ugiye mu gisirikare uzajya uhembwa ku bushake bwawe noneho icyo gihe ugahita ufatwa wamara kwiyandikisha ugahita wemererwa kujya muri training y'abasirikare bagomba kuza kurwana muri Ukraine ahangaha muri Crimea nubwo ngo bari kubikora ngo abashaka kujya kubikora ku bushake nta numwe ngo kugaragara ngo abashaka kujya kubikora ku bushake nibo bakomeje kuboneka ariko abandi bose nta numwe uri kwemera muri aba ngaba bafata ku ngufu bakagerageza kubajyana mu gisirikare ndetse ku munsi w'ejo ku cyumweru hari habaye umukwabo cyane muri uyu mujyi wa Rostov aho habaye umukwabo abantu benshi
b'abasore benshi bakomeje kugenda ngo bihisha mu mazu bamwe bakabasanga no mu mago bagenda bababaza kubera iki bakomeza bihisha bo kandi bumvise hatambutse imodoka igenda ikora publicité ivuga yuko umusore wese ufite imyaka 18 ashobora kuza kwitanga kubera igihugu agahabwa amafaranga akajya kwigishwa igisirikare akajya kurwana muri Ukraine uyu nguyu utabishaka atabikozwa we rwose baramufata bagahita bamupakira imodoka byihuse cyane nizere ko mumaze kumva yo ngayo reka nze mbakubita yandi noneho nimujye kure